ejo nzaba niko ndigisha abandi nubwo yuko mu yandi magambo weekend buri gihe ntayiriho nuko ufite umwanya wo kwigisha abantu ariko ngomba kureba ibyo ndiko ndabigisha ese yacyo bibamarira niba cyo bitabamarira nuko uri ndiko ndatumwanya ariko icyo nzi nuko ibyo muri ko muriga namwe iyo tugira evaluation mu buzima bwacu ndabona yuko ubuzima bw'abantu benshi ariko bikubiramo imana ihabwa icyubahiro ni byiza yuko evaluation kuri gihewe namwe bigomba kujyana amazi tukabona icyubahiro cy'imana kigaragara muri komunite zacu twebwe kwanza bari n'abanyarwanda imbere yuko tushikira abandi sibyo kuko imbere yuko tushikira abandi gomba gutangura no kubanya kuko nitwabona muri twebwe bikora neza nduvuye ko mu bana bwo tushobora kugenda tugakora ikintu kigaragara bigatuma imana yacu ihabwa icyubahiro mama mucu nawe reka ngwije jambo Just about the movies, the dish. I hope you hear this day and be. You need to go so hard, muri group of Niggish, Naba Jojo, Nabandi. But I'm getting minimum needs of Muri community. Kuvuga yuko kujya kugenda gufasha abandi bantu nuvuye kugushikira abantu bafite ibibazo abarwaye abakuye n'ibindi bibazo byinshi by'ubuzima ibyo umuntu ashobora guhura nabyo byose nuvuga mu yandi magambo bisubira kuri ya jambo avuze urukundo ntabwo ushobora kujya gusura umuntu utamukunda ntabwo ushobora kujya kureba umuntu atakinaguha atari imana yonyine bisaba yuko ibyo twize amagambo yose tugenda twiga ku munsi kumwe ntabwo ari umuntu witonda gusa ahubwo turabonye imana iri kuyakora muri we aya magambo rero y'imana amaze kuba muri twebwe bituma ibitekerezo byacu nkuru tangiye mbabwira nti nta kuvunika umutima bisubira kandi nta guhangayishwa n'ubuzima ariko byisubishije mu maboko y'Imana maze ugakora uko Imana ishaka ukabona Imana iko irasoza umugambi wayo ku munsi mu buzima bwawe utarize kurwana utarize kwisobanura ariko Imana iri mu ijuru yonyine gusa igusobanura mu buzima bwawe ikakwereka aho ugomba